Kunkoramo akazi ndimo ngenda nkuvumbura. Oya. Uravuze ngo muri kubona ko tubyutse, ariko Mimi Nyawe TV. Nyawe TV, by'umwihariko wowe wakoze subscribe, like, views na share, inkunga ikomeye. Wowe utarayikora, musaba kwiga. Hano imbere ya kamera turi kumwe n'umuhungu mwiza. Nta story ntabatiye, mwamuzi ko nsigaye ndi sugar mummy. Uyu rero akaba ari we mutipe nenda kwitamo muri ino minsi, mu gihe uranyanze. Ntabwo nkwanze. Ngo urabinkoze mu gihe maze miga umukunzi naramubuze. Dore umuhungu nenda kwitamo. Bakunzi bamenya TV, nta kintu nakora ntababwiye. Mundebere, mutere comment, mumbwire niba ari mwiza. Murabona ukuntu aba mugeni mwiza se? Dore agatimba gashyashya naguze. Ubu natwe turimo neza. None se wakibwira abakunzi ba Mimi Nyawe se? Ah, njyewe banyita Jean de Dieu, nkaba ndi umukinnyi wa comedy. Urambwiye ngo no kunkunda ni comedy? Oya, ntabwo ari cyane. Urambwiye ngo Oya, urukundo nkunda kubera ko nkurusha imyaka ni comedy? Oya, imyaka ni Niko uvuze? imibare, imyaka ni imibare. Nari ngize ngo uravuze ngo kunkunda ni comedy. Oya, ntabwo ibyo birimo. None Akazi ni akazi. Nyine ubu uri Shami, mu bintu ari kunkora ntabwo bibaho ko tubyutse si uburiri Urabona bwabereyemo iki? Ntakababeshye mwayo, ntiyankoze, ntabwo bibaho. Nyine uravuze ngo nta kintu nshoboye? Oya, ntabwo ari uko mvuze. Uravuze Gusa ngo urabona ndimo ndareba nk'ushonje, ariko uravuze ngo natari. Uravuze ngo waryohewe ariko wabuze ibiryo. Byose bisa nkabyo. Mana we, bakunzi ba Mimi Nyawe TV, mudutere inkunga. Dore umugabo, dore chéri mushyashya nungutse. Wumva ubwo nyine, ariko ubwo mbese muri make nshyigikiye ba sugar mummy. Ah. Kuba ufite amafaranga yawe, wemerewe kurya umwana mwiza wishakiye w'umusore ukiri umwana, ukiri muto, utwika vaho kanyuma utwika. Urumva mbese ibintu byose. Bakunze ba Nyawe TV rero, mudutere inkunga. Umva yankomye. Umushyukwe Production. Yankomye ku buryo ndi no kuvugishwa pe. Umva, tuzagaruka ubutaha tubabwira ibyo twagezeho. Mudutere inkunga. Bye bye, ciao. Paninga, man, ciao. urakomeza.